Yesu ashimwe bene data bakurikira iki kiganiro ijwi ribohora turi kuri Mount Olive TV. Uyu munsi ndashaka tuganire ijambo ry'Imana, ijambo rifite umutwe uvuga guhanga amaso kuri Kristo Yesu. Hallelujah. Chuti tugeze mu gihe abantu bafite byinshi bahanzeho amaso. Bamwe barashakisha aho inzira iri buboneka, barashakisha imiti, barashakisha uburyo wo kwirinda, ni byiza, ariko ndakwinginze ngo uyahange ku mugabo witwa Yesu. Mureke dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cyo Kubara ibice 21 umurongo wa 9. Mose acura inzoka mu muringa ayimanika ku giti cy'ibendera. Uwo inzoka yariye yareba iyo nzoka y'umuringa agakira. Reka nongere nifashishe uwundi murongo uri muri Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 3 umurongo wa 14 n'uwa 15. Ngo kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Haleluya. Reka ngaruke kuri iki cyanditswe twasomye mu gitabo cyo Kubara ibice 21 ku murongo wa 9. Wo nkurikira byaba byiza usomye inkuru yose muri iki gice cya 21. Ariko ndashaka kuvuga kuri inkuru mbere yo kongera kure. Iki ni igihe cyabayeho igihe Mose yavaga mu gihugu cy'uburetwa avuye muri Egiputa agaruka mu gihugu cy'amasezerano Imana yari yarabwiye Abisirayeli. Bari mu nzira bagera ahantu Abisirayeli bitotombera Uwiteka, bari ahantu mu butayu, nuko inzoka z'ubushyabwe zibadukamo, uwo zaryaga wese yahitaga apfa. Nuko abantu bahungira kuri Mose bamutakira bamubwira ngo dutakambire ku Uwiteka, kuko abantu bacumuye ku Uwiteka, twacumuye ku Mana yacu, Imana iduteza inzoka, inzoka zitangiye kuturya, kandi uriwe n'inzoka wese arapfa. Mose ajya imbere y'Uwiteka atakambira Imana, ajya mu ihema ry'ibonaniro. Imana ibwira Mose ngo genda ucure inzoka y'umuringa uyimanike ku giti hejuru. Nuko umuntu wese wariwe n'inzoka yarambura amaso akareba kuri cya giti, akareba ya nzoka y'umuringa, yayireba ubushyabwe bw'inzoka bugahita bushira, uwo muntu nate. Umwami Yesu na waje, oh haleluya, yongera avuga aya magambo mu bice 3 bya Yohana. Yaramaze gusobanura abakizwa baribo, aravuga ngo uko Mose yamanitse inzoka y'umuringa ku giti, nuko bamurebye bose, abarebye kuri inzoka bose barakira. Ngo ni ku mwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo umurebye wese, umwizeye wese abone ubugingo buhoraho. Mbega inkuru inejeje! Mu gihe nk'iki Imana ishize aya magambo ku mutima wanjye ngo mvugane nawe. Sinzi ibyo ureba muri iki gihe. Bamwe bari kuri WhatsApp barashaka kumva amakuru ari kuza, abandi bari kuri televiziyo, abandi bari mu bushakashatsi, abandi baragisha inama, abandi bategereje kumva inkuru itandukanye n'izo umaze iminsi wumva. Ariko ndashaka kukubwira ngo hari ahantu wareba hahora inkuru nziza, ni kuri Kristo Yesu. Oh haleluya, Yesu ashimwe cyane. Sinzi ibyo ureba. Abantu ubutayu bari bafite ibyo bareba. Mu iteraniro ryabo harimo abaganga, harimo abahanga, harimo abajyanama, harimo abagabo bakomeye, bemereragamo, bizereragamo, bavugaga iby'ibihe. Ariko igihe cyageze ubwenge bw'abanyabwenge burananirwa, ariko abantu bose byabayobeye baza kugisha umugaragu w'Imana Mose inama, barambwira ngo dutakire ku Mana. Uyu munsi ndakubwira, Imana dusenga, Imana twizera, Imana dukorera, Imana yo kwizera, Imana yashyize aya magambo ku mutima wanjye, irabizi, irareba uburyo abantu bahangayitse, bataye umutwe, bashakisha, bahagaritse imitima. Bamwe barareba iherezo ry'ubuzima bwabo, bamwe barumva inkuru y'iki cyorezo ko yateye ubwoba, Corona Virus
ishobora kuba yahagaritse umutima ku rwego rwa nyuma ariko ngufite inkuru nziza hari umugabo wa rebaho hari umugabo wa hanga maso hari umugabo wuzuye imbabazi hari umugabo ufite igisubizo cyuzuye ijambo ry'Imana rirambwira mu gihe Salomo bazahagara nabo muri iki gihe ndetse nabo mu gihe cya Yona bazahagara nabo muri iki gihe ngo babatsinde kuko abo ngabo bagiye gushaka igisubizo ku bana b'abantu bafata ingendo baratabarwa ariko abicigiye nibabananiwe kureba aho igisubizo kiri ariho kuri Kristo Yesu aravuga ngo abareba kuri je uruta Salomo uruta abavuzi uruta abanyabwenge uruta abashakashatsi woyitwa Kristo kuko ari we waremye byose kandi na kimwe kitaremwe nawe aravuga ngo birakwiriye ko umwana w'umuntu amanikwa nk'uko Mose yamanitse ya nzoka y'umuringa kugira ngo uyirebye wese atarimbuka adapfa ahubwo yongera akabaho inshuti wakongera kubaho mu bihe bisa n'ibi mu bihe nyisa nk'ibi ngibi hari igisubizo kiri ahantu hamwe gusa nemera nizera kandi Imana yashyize ku mutima wanjye ni kuri wa wundi wanesheje urupfu n'ikuzimu ni Yesu Kristo mwana w'intama w'iteka Bibiliya ivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi bose byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho kureba Yesu birimo ubuzima kureba Yesu harimo imbaraga zicumuze zica virusi zica ibyorezo kureba Yesu iyo mvuga kureba Yesu ndifuza kureba neza kandi nyumva neza kureba Yesu bishaka kuvuga iki bishaka kuvuga gukura umutima gukura ibitekerezo ku bidafite umumaro ukabihanga uwo mwami wanesheje haleluya Yesu ashimwe cyane kumuhanga amaso harimo igisubizo kumuhanga amaso uyarenze iterabwoba ry'inkuru zikura umutima ukareba ubutsinzi ukareba igisubizo cyuzuye ari we Kristo umwana w'Imana muzima wanesheje iyo wamurebye ubaho Haleluya, haleluya. Ndabona abagore n'abagabo bagiye kongera kubaho, bagiye kongera guhangara, bagiye kongera gutinyuka, bagiye kongera gutekereza ku buzima bwabo, bagiye kwirinda bafite ibyiringiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya yanjye soma irambwira urwandiko rwa mbere rwa Yohani bice bitanu umurongo wa 18 ndavuga ngo abajyawe n'Imana wese nakora ibyaha kuko umwana Imana yabyaye imurinda haleluya imurinda wa mubi namukoreho makatene mroto mama masende imurinda wa mubi iyo wahanze amaso kuri uyu mwana iyo wahanze amaso kuri Kristo akurinda wa mubi akurinda wa mubi na mbaraga kugiraho wa mubi na mushobozi yongera kugira ku bitekerezo byawe ku maranga mutima ku mubiri wawe iyo wamuhanzeho amaso wongera kubaho mu izina rya Yesu Kristo reka nsome ijambo ry'Imana Abakolosayi ibice bitatu umurongo wa mbere nageza ku wa gatatu umurongo wa mbere kugeza ku wa gatatu haleluya nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi ku biri mu isi nshuti yanjye ibintu biri hano ku isi ni byinshi byaguhahamura reka ngomeze ku murongo wa gatatu kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana bene data abamuhanze amaso abamwihaye abamwiyeguriye abafashe ubuzima bwabo akabuha Kristo abo ngabo ubuzima bwabo buhishanywe na Kristo mu Mana makataya nshuti yanjye wahitamo gukura amaso ku biri hano ku isi gukura amaso ku by'igihe gitoya wakura amaso ku gushakisha inzira hatari inzira wakura amaso ku bijyana ni abanyabwenge ukayahanga Kristo makataya ukayahanga umwana w'intama muzima ukayahanga wa wundi wakubambiwe wa wundi wakwishyuriye byose byose yaragishyuye icyo usabwa nta kindi ni ukugarura amaso yawe kugarura umutima wawe kumutekerezaho kumuhangaho amaso kumutekereza kumutindaho
kuba imbere y'usenga, kuba imbere y'utekereza ku ijambo rye, kuba imbere y'usabana nawe, nimubwiye icyo mukomeye, malembra kababa basende, muri we, iyo watangiye kumutekereza, ukava mu kajagari, ukava mu rusaku, ukava mu iterabwoba, ukava mu nkuru z'abantu, ukava mu nkuru z'abitwa abanyabwenge, ukagaruka kwa Kristo, wirinda umwihishemo, usabana nawe, uvuye mu rusaku, oh makataya, ubona ibyo abandi batabona, wumva ibyo abandi batumva, ubona inama abandi batabona, ubona igisubizo abandi badafite, wakira imbaraga zinesha ibinesha abandi, Yesu nashimwe, haleluya. Ah, icyamu umuntu umurikira nawe inshuti yanjye, ugakura amaso ku by'abandi bahanze amaso, ukava mu bikuye umutima benshi, ukava mu biteye ubwoba benshi. Ndacyakugira inama umurikirana, kuri we turakomera, kuri we dusubiramo imbaraga, kuri we, kuri we, kuri we ni mu butsinzi bwuzuye. Bibiliya ivuga ngo mubi kuri abo ngabo nashobora gukoraho. Haleluya, haleluya. Wowe wanamaze gufatwa, wowe umaze kurwara, ndagusaba ngo uhange amaso kuri uwo mugabo. Uwo mugabo afirimo imbaraga zikiza, uwo mugabo arimo ubushobozi bubohora, mubatura, musubiza mu ibyiringiro. Uwo mugabo muri we harimo ubugingo. Makataya malemroto bobobosende, ndaguhamagara nshuti yanjye uyu mugoroba, aho uri bunyumve hose, aho uri bukurikire iki kiganiro hose, iki ni igihe cyo kukura amaso ubiri ku isi, ukabihanga kuri uwo mugabo. Bibiliya ivuga ngo ntabwo tukiyoborwa n'ibigaragara n'iby'abantu bareba, ahubwo tuyoborwa no kwizera. Duhanze amaso kuri uyu mugabo ushoboye, ufite igisubizo cya byose. Umugore wari mu mugongo yamaze igihe kinini ashakisha ibisubizo ku bantu benshi, igihe kiragera yumva inkuru z'uyu mugabo, akura amaso ku baganga, akura amaso ku bahanga, akura amaso ku bajyanama, akurikira uriya mugabo amuhanga amaso, afata ku nshunda z'umwenda we, malemrata bababasende, amaze kumukoraho icyago cyari cyamufashe, icyago cyari kimuriho, wa mubi amukuraho amaboko, nuko isoko y'amaraso yamuvagamo irakama. Hari soko ya miranga ubugingo bwawe, yatwaraga amahoro yawe, yatwaraga umunezero wawe, isoko yari yayonkaga, yatwaraga ibyawe. Aka kanya mvuga ya magabo, imbaraga z'Imana zirakujyamo, imbaraga z'Imana zirinjira mu buzima bwawe, nangukomeza kuba uri wa wundi, nangukomeza kuba muri ubwo buzima. Imbaraga ziyakuye Yesu mu gituro, imbaraga ziyakuye Yesu mu gituro zirakujyamo, ziratangira kugutunganya, ziratangira gutunganya ibidatunganye. Nona imbaraga zima, wowe wakinguye umutima wumviye inkuru, imbaraga z'Imana ziragufata, imigozi yari kuba ziracika, ubwoba bwari bugutwikiriye burakuvaho, mu maso hawe haratangira guca, amahoro y'Imana arakwinjiramo, ayo umuntu atazashobora kukwiba mu izina rya Yesu. Reka nsengane nawe, reka dusengane, witegure aho uri, uzana umutima ku Mana. Hari ikintu kigiye kuba ku buzima bwe, hari imbaraga zigiye kukwinjira, hari amavuta agiye kukumanukira, hari ubushobozi bw'ubumana bugiye kukwinjira, hari imbaraga zikumaraho ubwoba zigiye kukumanukira. Aka kanya urumva gukora kw'Imana mu buzima bwawe. Reka ngusenge. Mana y'Umwami wacu Yesu Kristo, nongeye kuza imbere yawe, ndakwereka uyu mwene Data, uyu mushiki wanjye, Mana uri gukurikira aya magambo, muri ubutumwa muri aka kanya, reka ikiganza cyo kimufateho. Mana ibyari bihagaze imbere y'umuza kureba amaso hawe, reka bivanweho. Marambrodo mamamasende, buri mbaraga zamuhumaga, buri mbaraga zamurangazaga, buri mbaraga zagutsikamiraga, ndategeka mu izina ryayo kukurekura, kukurekura mu izina rye. Ndarekura imbaraga zikiza, imbaraga z'umurinzi mukomeye, imbaraga z'umwuka wera
zikumanukire akira gukomezwa akira kurindwa akira guhumurizwa akira imbaraga z'Imana akira ubushobozi bw'Imana akira gukiza kw'Imana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndatura ubuzima ndatura kurindwa ndatura ubutabazi ndatura imbabazi n'ikiganza cy'Imana ku buzima bwawe urakoze Yesu urakoze mwana w'Imana ndasaba mafuta yo gusenga amanukire bene data bakurikira aya magambo mana ubunubwo gusenga reka imitima ya bera igaruke ku mwami wa mana reka imitima ya bera yongere isabane nawe mana ikome reka imbabazi zawe zibakurikire mu izina rya Yesu weka muyobore muri rusenge cyo utarakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima uze gusubira muri aya magambo umaze kumva iri senge umaze kujyana nanjye usengane nanjye iri sengesho rikugarura mu busabane wiyandukuze winjire mu busabane n'Imana uje mu gitabo cy'ubugingo urasubiramo aya magambo vuga data mu izina rya Yesu uyu munsi nje imbere yawe ndatsinzwe umutima wanjye ndakugarukiye uhaye ubuzima bwanjye mbabara ibyaha byanjye byose ibyo nibuka ndetse n'ibyo nibagiwe ndakwizeye umwami ngwino umbere umwami ubu mukiza ubuzima bwanjye ukuri izina ryanjye mu gitabo cyo kurimbuka urishyire mu gitabo cy'ubugingo ndagushimiye kumaye agakiza ndakijijwe urakoze Yesu mu izina rya Yesu uvuge amen kubwo kw'Imana kukubeho mu izina ry'umwami n'umukiza Yesu ndasenze amen.